ibintu kwa ngo umuntu ni mubi ngo byanze bikunze kuko nabibonye muri comment nyinshi ngo iyo bavuze ko uri mubi mu Rwanda ngo bavuze ko uri umuhutu ngo bavuga ko uri mwiza bakavuze ko uri umututsi abahutu beza barahari bari muri ya first class beauty n'abatutsi bari muri ya last class beauty barahari iyo rero banavuze ngo amacha kubiri nka yanga ya leta yashyikiye mbona hajemo gukabya kandi gukabya gushingiye kuri bwa buheza ngo nyine mbavuga umuheza ngo ni tewe buri abaheza ngo nuko ikibazo bagira umuheza ngo ni wa muntu aragenda gafunga uruhanda tarimo akarubona mu mwijima rwose nta kintu ashobora kubona kizima ni uburwayi bubi cyane ku buryo iyo maze kwemera ko ukamuheza nguni wa urwa ruhande rundi utarimo niyo bakubwira ngo aragukunda umva wo kwimbura kwanga nico n'inzu bayisiga irangi ry'umweru wowe ubona bayisiga irangi ry'umukara Nongeye kugushimira ukurikiye ukwezi turimo aka kanya ndagusuje kandi gushimiye yuko ukunda bakurikira n'ibiganiro bitandukanye byozwa hano kwezi TV munsi turi kumwe na Gaston ntagarubwa mbere yageze kwezi TV no muri ibitekerezo ku nyigo zitandukanye ariko byo mwihariko hari ikiganiro twakoze mu minsi ishize n'ikiganiro kijyanye kwivangura abantu bakorera abandi bashingiye ku isura abantu benshi bagiye ibitekerezo bavuga bati nange nababajwe cyangwa se nange byambayeho ko umuntu yanyisemo biko nabuze amahirwe yana kuko isura yanjye itabinyemerera ni ibintu naje gusanga biri mu bantu benshi Gaston nawe hari ubuhamya yaduhaye bw'ibyo azi hari nuko abibona ati segura abikoreye ndagira ngo mpakire uyu munsi Gaston murakoze kwezi TV nibyo koko ikiganiro mwakoze n'umunyamakuru witwa Emmy Emmanuel Sengiyumva naragikurikiye ndagikurikiye ntaga namwe mwagikoze bwa mbere cyangwa gukorwa na Simbi TV namwe muragikora nyuma mwakoranye n'ikiganiro na Jerry Ubwiza nawe yabikomozaho ibyo biganiro rero narabikurikiye kandi nzafata n'umwanya nsoma comments zose nshobora kuba nasomye comments zitari munsi y'ibihumbi bibiri kugira ngo ndebe n'icyo abantu bandi babyumvaho muri comments rero usangamo ibintu bidasanzwe ariko igitangaje ari nacyo kintu gyewe numva ngira ngo wenda umuntu aganireho nuko umuntu abonamo umwuka w'ubuheza nguni uri kuzamuka muri iki gihe kandi umuntu akonya akagira impungenge kubera yuko kuri social media buriya abariho abenshi ni bato jewe nanjye ndi muto mfite imyaka 39 satira 44 kwanza nayujuje muri uku kwezi ubwo rero mfite imyaka 40 ukibaza ni ntekereza ko abariho 85% ku ijana nashobora kwambara utu myaka rero ubonye abantu batoya bo bashobora kuba bafite ibitekerezo nk'ibyo umuntu yabonye kuri comments zacyahariho n'abadukurikiye bashaka bazazisome barebe ugira impungenge zirimo ibice bitatu harimo icyo kintu cy'ubuheza nguni abantu ubona baterana amagambo akakaye kandi ashingiye ku moko y'abahutu n'abatutsi muri iki kiganiro ijambo ayo magambo abiri y'abahutu n'abatutsi wenda turaza kuyakomozaho kenshi kandi yabayeho mu mateka y'iki gihugu ntabwo twabura kuyavuga hanyuma ikindi ukaza kubonamo ibindi bitekerezo nabyo by'abantu bavuga bati ibi bintu bikorwa mu Rwanda by'amacakubiri leta irabishyigikiye icyo nacyo ukabona giteye impungenge abantu kuvuga ngo leta irabishyigikiye ese ingero ni izihe zifatika ko leta ibishyigikiye icya kabiri ni ukuvuga ngo iyo umuntu avuze ko umuntu ari mubi nkuko Emmy yavuze ko boss we yabimubwiye hari n'abandi mu bitekerezo muri comments bavuga ko bagiye bahura nibyo hohoterwa ko ni hohoterwa mu by'ukuri hari n'abavuga ko babuze akazi babuze amahirwe runaka bitewe n'uko basa bitatewe n'ubushobozi wabuze abantu benshi barabivuga muri comments bigaragara koko ko ibintu bishobora kuba bihari ariko ikiriho nanone nuko abantu benshi bavuga ngo bihuye byanze bikunze n'ubwoko bw'abahutu n'abatutsi ni ukuvuga ngo iyo umuntu ari mubi iyo bavuze ko ari mubi akaba yagira n'amahirwe abura bivuze ko ari umuhutu nta mututsi ibyo bibaho icyo nacyo nkumva nagira ngo ngire icyo nkivugaho hanyuma nkumva naza kugira icyo mvuga ku buheza nguni nyine buri kugenda bututumba ugasanga atari ibintu byiza
ntangiye rero kuri icyo cya mbere cyo kwibaza se ibintu ndagira ngo ngewe ngire ikintu nsobanura gitoya muryango nyarwanda societe y'u Rwanda uko iteye ibintu byo kuvuga ko umuntu yakibaza ngo se hari no mu bitekerezo biragaragara ese koko umuntu mwiza abaho hari n'abantu bavuga ngo nta muntu mwiza ubaho nta n'umubi ubaho twese turi beza twese duteye kimwe twaremwe n'Imana abantu bose twese turi kimwe ntabwo mbihakanye ariko nagira ngo nanone abantu bajye bareka ikintu cyitwa uburyarya ntabwo abantu twese duteye kimwe dusa ngo twese tube duteye kimwe hari igitabo nigeze gusoma muri za 2006 cyo giniga muri kiye cyanditswe n'umufurere wo muri shakwaro muri Burkina Faso ntibuka izina rindi abantu bo muri Afrika do West bagira amazina y'amakristo aroshye kuyasoma ariko ndi ryananiye ko yitwaga Joseph icyo gitabo ntabwo kitwaga Amour et Mariage ubwo cyenda gusana ya dossier abantu bigaga dossier y'umwana yitwaga Amour dot Mariage ariko cyo kitwaga Amour et Mariage hari chapitre yavugaga mu byo bintu by'ubwiza ku bantu akavuga ko abantu mu byukuri abantu bose baremwe n'Imana kandi Imana mu mwana bwayo niyo mpamvu yaremye umuntu kuri iya yamuremye ariko nawe yemera ko abantu bafite kategori avuga ati harimo abantu rwose usanga bafite we avuga ko ari kategori 3 niko yabivuze muri cyo gitabo cye ntago uvuga ngo nabandi bantu bavyumve gutyo ariko avuga ko harimo kategori ya mbere ariyo twakita premier class cyangwa first class beauty abantu beza cyane kuburyo abantu bose basa naho byemeranyaho akavuga ko ari kategori ya kabiri y'abantu baba beza bitewe n'umureba umwe akaba yavuga ati mwiza ndo akavuga ati gihaki komba rasanzwe no akavuga ko ari gatatu kategori ya gatatu y'abantu basanzwe nawe of course n'umufere nawe ntabwo yemera ko ari abantu babera bwa umuntu wese yari mwe n'Imana kandi Imana mu bumana bwayo niyo yahisemo kumugira uko yamugize ariko akavuga ati harimo abantu pe donc yaba abagore yaba abagabo beza pe kuburyo abantu bose babyemeranyaho akavuga ati hari kategori ya kabiri y'abantu bo ashobora kuba mwiza abantu mu bari 15 ushobora kuba mwiza abandi 5 no ntabyo tubona akaba na kategori ya gatatu yo abantu bose bashobora kuba ateye barasanzwe nta bwiza afite budasanzwe akavuga ko ari izo kategori nanjye rero ibyo bintu numva njemera ntyo abantu harimo abantu bwose ushobora gusohora abantu mu kiliziya abantu 2000 basohotse mu kiliziya bamureba bati bati umukobwa katangaje cyangwa uyu musore kadasanzwe abo bantu babaho Imana niyo mugize gutyo nawe uwo muntu ntari warebigizemo nabamureba nta ruhare bakwiye kubifata gutyo kuko Imana niyo izi impamvu yabikoze gutyo hakaza na kategori y'abantu basanzwe ni nabo benshi no muri icyo gitabo bavuga ko abantu benshi bashobora kuba muri kategori ya kabiri y'abantu basanzwe umuntu ashobora kumwadimira kuva turi umuntu mwiza undi akavuga ati ndabona bisanzwe hanyuma akaza na kategori ya gatatu y'abantu Imana niyo izi impamvu yaremye umuntu ko twese turavuka nta muntu uhitamo gutyo ibyo rero birashoboka ariko muri sosiyete yacu y'abanyarwanda wenda izi sosiyete zirabigira ariko muri sosiyete y'abanyarwanda hari ikintu ubona ikintu cyo kwapresia imiterere ya muntu aho ntemeranya na commentaire nyinshi nuko commentaire nyinshi zivuga ngo byanze bikunze uwo muntu bavuze ngo ni mwiza bari umututsi uwo bavuze ko ari mubi akaba ari umuhutu gye ntago izo commentaire zemera kuko n'abatutsi hagati yabo barabibwirana rwose tujya mu bukwe twese tutaha ubukwe abantu iyo bari mu bukwe baba bari kujajinga bari kudiscussinga ku mugore n'umugabo ariko ngo yakupfure kitajyanyera ariko harimo benshi baba banahuje ubwo bwoko bwabo turi abatutsi barimo benshi baba bahuje ariko abantu babareba ngira ku projecta ajyanyara ibyo ni ibintu bibaho iyo umuntu akibona ifoto y'ubukwe arazuminga yazuminga ariko ngo mbega couple ijyanye we cyangwa se iyi couple projecta ajyanye ibyo bintu birahari byinshi hari n'urugero mfite ruri recent mbere ya covid gato kugira ngo numvikanishe ahantu ashaka kumvikanisha ko ibi bintu birahari ariko ntabwo necessarily bivuze ngo nimba bavuze ko umuntu ari mubi cyangwa ari mwiza bavuze ko umwiza ari umututsi umubare umuhutu ntabwo ari byo birahari muri sosiyete ariko abantu babyita uko byitwa wenda banabinenge koko ni bibi ko umuntu yabwira umuntu abantu bajya bareba capacity barebe ubushobozi bwa muntu ariko bareke kubyitirira moko kuko byo ntekeza ko ari kubijyana muri sasitariyo akenshi binaba navuga ko bishingira no kubiheza nguni bw'abantu bamwe na bamwe hari urugero rw'umwana w'umukobwa umukobwa yakoze ubukwe akoze ubukwe buryo umukobwa yakoze ubukwe abakobwa benshi bashaka kumwambarira umukobwa wo kwa se wabo bivuze ngo mu muco nyarwanda n'ubundi ubwoko bw'abahutu n'abatutsi umuntu abuhabwa na se ntabwo nta muntu ubuhabwa na nyina niko n'abanyafurika benshi niko biteye
society nyinshi za Afrika amoko tuyahabwa n'abavyeyi babagabo nabyo birigoshe ntaga ari byubundi umuntu avuga ko abavyeyi bombi yagombye gufata ibyo abavyeyi bombi ariko uko biteye umuntu abihabwa naso bivuze ngo rero uwo mwana ko rero kwa se wabo basangiye ubwo bwoko aravuga ati zakwambarira ariko koko mu miterere nonge nibutse ko jewe byo kwemera ko ari abantu beza nabatari beza cyane ndabyemera birahari mu bantu na ni imana yabigenje gutyo nako tuzima mvuye byo gutyo nuko aho nabakire cyane abantu ntibakire ni nkuko abantu bazi kwiruka kandi ntibabimenye hari ibintu tugomba kujya impaka ariko birahari turabibona noneho umwana ashaka kumwambarira ariko namukuru arabimwemerera none mukuru we yaresha tubandi bakobwa bamwambarira baje bareje umuntu bazambara no murege bata batumuna yatwikira ifoto uwo mwana mukobwa hanina nyirasenge wari uhari bavugana na nyirasenge bati koko ntagura muntu uramuntu azatwikira ifoto reba ntidufite time ntitureshya ntitugiye gute hari ikintu kitwa choreography cyangwa choreography abazi ibintu byo kubyina barakizi do kujyanisha twagombye kuba turi bane twese turi same height same build same donc dute kimwe twese uwo mwana mukobwa wamukuyemo ariko buya ntabanga ribaho yaje kumenya neza impamvu wamukuyemo ararakana n'ubukwe ntiyabitaha ndashaka gusobanura iki uwo mwana w'umukobwa n'uwo mukuru we yari bwambarire ubwo bwoko baramusangiye kuko navuze ko ari kwa se wabo ariko nawe urumva icyo gikomere cyamugezeho no mu kazi n'abantu benshi mu kazi bagenda urebye muri comment bagiye babivuga bigenda bibaho ntekereza ko ibyo bintu ntago ari byiza kubishyigikira ko mu muryango w'abantu bikomeza kubamo ni bibi ubundi sosiyete itera imbere yari sosiyete ya press ya ubushobozi capacity kandi capacity nta kihura na ni pochette twambaye ariko nyite iki ni housing ni pochette capacity ni wa muntu w'indani w'imbere ariwe ubunyarwanda babajije ngo umuntu ni iki agasubiza ngo umuntu ni umuntu zamubara umubonye ntabwo yavuze ngo umuntu ni amatwi umuntu ni amazuru umuntu ni iminwa ibi bintu nta kintu bihindura kuri capacity ya muntu ariko mu buyobe bw'abantu mu buyobe kandi twe twemera ko abantu barayowe mu buyobe bw'abantu biracyabarimo bwo kuba abantu bakapresia uko umuntu asa nk'urwo rugero rwo mu bukwe yabona avuze ngo abantu barajyanye hari abo twavuze ko kupu ijyanye bakabana amezi abiri gusa mbese ubwo bari bajyanye kuba ngo ntibajyanye ngo ngahegore ngo urebe urabona ukuntu uriya mugabo ari igishongore umugabo mwiza kuriya agashaka umugore usa kuriya nyamara bamwe batana uyu munsi bakibana twe twaravuga ngo ntibajyanye so bivuze ngo kujyana k'umuntu kupure ikaba ijyanye ntabwo bishingiye kuko basa ariko abantu benshi muri judgment zabo nuko babivuga icyo nshaka hano kubwira abantu kikaba clear rwose muri comment nkunda gusaba ngo umuntu n'ufite ashaka kujya impaka njyewe n'amaramiro yanjye atakaza amaramiro tukajya impaka muri sosiyete birahari ko abantu bavuga ngo uriya muntu si mwiza rimwe bikaba hari n'amahirwe wenda bya mwaka cyangwa bikaba byamujena cyangwa byamutera igikomere ariko kuba bishingiye ku bwoko bw'ubuhutu n'ubututsi njyewe ntabwo ibyo bintu byemera ntanubwo ari nabyo kandi pe kuko tuzi abantu benshi bagiye babibwirana kandi basangiye icyo kintu cy'ubwoko hari n'urundi rugero ruje rwa hafi hari umugabo yari afite umugore babyaranye kabiri ajya iwabo muri mu cyaro niko tubyita umuntu se wabo ngo aramubwira ngo shango ngo urakagabo n'undi narakwemeraga ngo ariko washatse umugore mubi akora ikosa niba abasaza wenda yari yisindiye niko ntekereza ngo yanabivuze n'umugore yumva ku buryo umugore byamuteye igikomere ko adashobora no gusubira ngo iwabo w'umugabo ariko nabo abo bantu ndabazi kandi njyewe ibi by'abahutu n'abatutsi ntabwo njyewe mbivuga ry'iminwa ni ibintu bibaho muri sosiyete y'u Rwanda abo bantu mpamya ko babisangiye kubera amateka y'igihugu uko ateye biroroshye ko wamenya ko abantu basangiye icyo kintu so rero nta ibi bintu byo kuvuga ngo umuntu ni mubi ngo byanze bikunze ngo ubwo kuko nabibonye muri comment nyinshi ngo iyo bavuze ko uri mubi mu Rwanda ngo bavuze ko uri umuhutu ngo bavuga ko uri mwiza bakaba bavuze ko uri umututsi abahutu beza barahari bari muri ya first class beauty n'abatutsi bari muri ya last class beauty barahari so nta hame rero ry'uko umuntu navuga ngo uriya muntu ni mubi ngo byanze bikunze ngo yashatse kuvuga ko ari umuhutu icyo kintu ndakibonye muri comments nk'ibihumbi bibiri urashaka kubona muri comments ari munsi ya 200 rero ntabwo ari cyo ariko nanjye nkunganiye aho ngaho yego mu kiciro cy'ikano cya emi hari wanyandikiye ngo kuburi se barango kuko abihakana ngo buri gihe byo ngo yacitse ku icumu ngo cyangwa ngo ukumva ko icyo kintu kibakiraho cyane ya ntabwo gucika ku icumu nta sura bigira umuntu wacitse ku icumu n'indi ni umuntu wari umututsi aba mu Rwanda jenoside yakorewe abatutsi akayirokoka
ntabwo rero byagiraga isura ariko iki kintu cy'isura cyakomeje kuba reka ngira n'ikindi kintu mvuga wenda ku kintu cy'isura umuntu yavuga ati cyaje gite kuki abantu benshi bemeza ngo bavuga ngo ese koko umuntu akureba morphology nkoje jambo ry'igifaransa imiterere ya muntu nuko asa hari uko umuntu asa ku isura ariko n'imiterere ye ibyo jambo ry'igifaransa ribisobanura neza ni morphology y'umuntu umuntu ashobora kureba morphology y'umuntu akamenya ko ari umuhutu cyangwa ari umututsi ndajya ngo ibintu ngiricyo mbivugaho nabyo mu byukuri ibintu by'abahutu n'abatutsi bo navuga ko ari metodoloji yanjye kugira ngo mbyumve neza kugira ngo umuntu abyumve neza bisaba ko asohoka gato muri context y'u Rwanda akajya ahubwo muri context y'akarere k'ibiyaga bigari abatutsi n'abahutu ntabwo baba mu Rwanda gusa barahari Burundi bakaba no muri communauté z'abantu bavuga ururimi rusa n'ikinyarwanda nubwo nta hantu wabona communauté muri kano gace k'ibiyaga bigari ivuga ururimi rusa n'ikirundi n'ikinyarwanda utabona abo bantu bitwa abahutu n'abatutsi kandi babyita gutyo ubwo izo communauté nizi muri Kongo y'iburasirazuba yaba Sud Kivu abanyamurenge barahari muri North Kivu abanyamasisi buri abantu benshi hari abatekereza ngo n'abanyarwanda bagiyeyo oya ni imipaka yaciwe barabantu kuguma hakurya y'umupaka ariko niho bakomoka noneho ukareba abafumbira mu gice cy'Ubugande bwegera u Rwanda kiri hafi ibirunga ukareba abatanzania bitwa bahangaza ukareba abatanzania bitwa bashubi ukareba abatanzania bitwa baha abo bantu bose mvuze iyo miryango y'abantu mvuze yose tuvugurura imirimo nubwo ngo n'urundi wakita kirundi kinyarwanda abo bantu bose rero iki kintu kitwa abahutu n'abatutsi barakigira uti rero bavyumva bate rero abo bantu bose navuga ko nta numwe ntarabibaza kuko ngengira amatsiko kandi uko nteye iyo mfite amatsiko ndabaza narababajije bose bemera yuko morphology y'umuntu ishobora kukugaragariza ko umuntu ari umututsi cyangwa ari umuhutu niko babyemera bakakubwira morphology yo kite uko bayisobanura ni kimwe hose baravuga ati umututsi yagombye kuba ateye gutya ari muremure afite amazuru ameze gutya umuhutu yagombye kuba ari mugufi ateye gutya n'iki bose bakabisobanura ariko bose ikiza borongera bakemera ko umuntu ashobora kuvukira mu batutsi ntasa nabo agasa n'abahutu cyangwa umuhutu nawe akavukiye mu hutu ntasa n'abagasa n'abatutsi aho bose barongera bakabyemera gutyo bivuga ngo cya kintu rero cyataye ishingiro ryacyo niba izo exceptions zihari ishingiro ryatakaye keretse bumbwiye ko izo exceptions zidahari kuko urugero nk'amaca kubiriyo muri Afurika y'Epfo abazungu urabirabura kureba umuzungu n'umwirabura byabyoroshye yewe kureba n'uwavukaho byabyoroshye ariko abandi barakubwira ati no nubwo bimeze gutyo umututsi asa gutya n'umuhutu agasa gutya hari abatutsi uzabona badasa na bene wabo hakaba n'abahutu uzabona badasa na bene wabo habaza nanone ishingiro ryabyo ryaba ririhe nimba kuko izo exceptions zihari ikindi twemere ko reka dufate nka periode y'imyaka ijana kuva nk'u 1920 kugeza uyu munsi 2020 hakiri imyaka ijana ko mu periode y'imyaka ijana abantu bamaze kuvuka ngo kuri abo bantu ntiwababara hose muri izo sosiyete aza kubwira ko abantu bagiye bashakana bakabyarana nonese ababavutseho twemere ko na morphology zatandukana koko ababavutseho bazasaba teho kuko umuntu afata isura ya nyina cyangwa isura y'iwabo wose bitewe n'uko Imana yabishatse reka uyu munsi rero karame reka tujye no mu kindi kintu muri jenoside yakorewe abatutsi tuzi yuko ikintu cyakoze ku bantu cyane ikintu bitiranga muntu yego ese kuki hakoreshwaga irangamuntu kuki batakoreshaga isura gusa utyo icyo nacyo urwo rugero rwa jenoside twaza kurutanga ariko nagira ngo mbanze nsobanure ikintu kimwe uyu munsi uko biteye muri izo sosiyete zose uretse ko sosiyete izisigaye n'u Rwanda n'u Burundi buriya mu Rwanda nacyo kintu cyo cyumvikana muri izo sosiyete zose nk'abo twavuze abo batanzania ari abahangaza n'abashubi n'abaha ntibigeze bashwanira ibi bintu ahubwo niyo bari hamwe ari babiri barakubwira atari abanyarwanda mwararozwe ntabaye iki kugira ngo ibi bintu mu bipfe bigeze ubwo abantu bambura abandi ubuzima ukamusubiza uti mugira Imana nuko politike zanyu zitabigiyemo akaguseka cyane aho ati baza muri ibizongwe kuko ntabwo byumva ukuntu abantu bashobora kubipfa ndetse n'uyu munsi bisa no byataye agaciro cyane mbese nk'uko ubu mu Rwanda tuvuga ibi bintu by'imiryango y'abega n'abasita n'abasinga n'abashambo ndabyibona ko mu Nyarwanda bisa naho ari ibintu hari n'abantu batabizi hari urubyiruko rutabizi ibyo bari benshi ntibazi ngo mbarize benshi ntazi ngo ndi umushambo ndi umusi nabo rero ibi byo tuno tutu niho bimigeze ariko mu Rwanda ni Burundi kubera politike zageze ziyubakaho usanga bikiri bibisi bisa no n'ikiri bibisi no byanakomerekeje abantu ku rwego bamwe bagera n'ubwo bakorerwa genocide icyaha ndengakamere nka kiriya so icyo none urugero rutanze rwo muri genocide nabo turugarukeho muri genocide buriya nta hantu nzi umuntu basanze ari mugufi avuka ko muri famiye y'abatutsi ngo mubabarire bavuga bati umuntu uri mugufi kandi ngo tuza abatutsi nibarebare reka uyu muntu tumureke no iyo bamenyaga iyo aho ukomoka gusa byabaga bihagije isura yawe ntacyo yarivuze
kuki se ubundi abantu bagarura isura bakavuga ngo uriya n'uyu kandi icyo gihe cyo iyo sura batareba icyo gihe barebaga inkomoko gusa inkomoko n'irangamuntu of course irangamuntu yo byari kimenyetso kidasubirwaho ariko n'irangamuntu kuko abatutsi bari bariyeranje kuko bari bazi ko bashobora kuzabizira babibona aho icyerekezo cyerekeza bakavuga ati reka twiyeranje dushake amangamuntu y'abahutu nabyo waberekaga irangamuntu ariko bazavuka kwa sena nyine ntacyo byamurengeyeho ibyo rero ugasanga ikintu cy'ubuhutu n'ubututsi mu by'ukuri ntabwo uyu munsi mvuga ngo uko umuntu asabishwa kumukarasa mu ruhande runaka ni ibintu bishingira ku nkomoko gusa nuko umuntu azi amateka yawe ubundi iyo ngiyo bidahari hari probability 50% zo kubyibeshyaho kandi abantu benshi bagiye babyibeshyaho hari abantu benshi bagiye babyibeshya akabona umuntu bakabana hari ingero nyinshi ntabwo umuntu yazivamo hano mu kiganiro ariko akazasanga ikiganiro twajyanye na mugwiza araho yatubwiye umugore babanye nyuma ati shatu ziko burya nakwibeshyeho ya babana barabyara nyamara giti burya nakwibeshyeho ingero zirahari nyinshi z'abantu bagiye bibeshya ku bantu akaremona kabati byose nkurikije ya morphology ko batubwiye buriya uriya muntu umututsi yajya kure agasanga nta n'icyapfana nabwo ati cyangwa uriya muntu buriya n'umuhutu byanze bikunze nta muntu usakuriya byanze bikunze n'umuhutu yajya kure agasanga siwe ntabwo ibyo rero nta n'ubwo ari ngombwa ngo ugomba kuba waravutse ku mpande zombi ushobora kuba waravutse utaranavutse ku mpande zombi ariko ibyo bintu bya morphology nta ishingiro ryabyo ntabwo rifatika uyu munsi kandi reka wenda mbaze n'abakurikiye iki kiganiro bazanagikurikira bose sinzi niba ari umunyarwanda watwemeza ngo wafata kuvuga abana biga bafite imyaka ndetse abana bafite imyaka icumi biga mu mwaka wa gatatu primaire bagafata abana igihumbi bakambika uniform zisa za primaire bakakubwira bati muri bari abana 500 bavuka muri famiye y'abatutsi 500 bavuka muri famiye y'abahutu ariko bari muri mu kibuga hamwe genda abahutu bashyira muri sare yabo abatutsi bashyira muri sare yabo hanyuma abo wumva ufite confusion ubashyire muri ya sare ugashyiramo amasare atatu wasanga ya sare y'abafite confusion yari igiye kuzura mu myaka barenga 600 bashyira muri sare yafite confusion mu by'ukuri nigeze no kubivuga mu kindi kiganiro abanyarwanda ndetse n'abanyarwanda n'abanyafurika bo munsi y'ubutayu bwa sahara turasa abantu bateye kimwe ibi bintu iyo umuntu azi amateka yawe gusa arayakurura akakurura amateka yawe akayageza nko muri 50 akaba ati probably uyu muntu ashobora kuba ari ahangaha ariko ntabwo ari kuvuga ngo byanze bikunze nindeba umuntu atambutse ndetse amenye icyo ari cyo abantu barabivuga bakabyemera ni imyigishirize abantu bagiye bagira navuze ko muri ibyo bice byose abantu babifite ariko ntabwo bifite ishingiro kuko uyu munsi abantu baravanze barasa ku rwego rusanzwe ikindi rero byo kuvuga ngo abantu beza babaho ariko ntahame ko abeza cyane ba bantu nyine bari presentable nk'uko babivuga umugwiza ushize aravuze ngo baramubwiye ntabwo ari presentable abantu baranamuseka ngo ntabwo yagomba kuvuga presentable ariko kuvuga ngo umuntu ni presentable ngo uriya mukobwa ni mwiza uriya musore ni mwiza ntabwo bivuga ijana ku ijana ko ngo uwo muntu ari mu bwoko runaka abatutsi basa neza bari presentable koko njye nemera ko abantu beza babaho barahari n'abahutu beza basa neza barahari basa neza rwose bitangaza barahari nanone mu badasa neza basanzwe izo kategori zose zirimo bitavuze ngo uruhande runaka rwihariye icyo kintu ndashaka rero kuvuga ku kindi kintu kuri aho uvuga uti ndabyemera abantu beza babaho hari n'abagiye batanga komantere bati bakubwije ukuri uyu kuri mu bikuki bikubabaza wemera yuko kubwira umuntu ngo ni mwiza nta kibazo no kumubwira ngo ni mubi nta kibazo oya icyo cyo ntabwo nkemera kubwira ngo umuntu ngo ni mwiza byo kubera ko kuba ubwiza ari positive nibyo ntacyo byabitwaye aho kubwira umuntu ngo ni mubi ni nk'uko utabwira umuntu ngo eshanga ariko ushanga uri mugufi cyangwa ariko ushanga ufite ubumuga kuba umuntu atari mwiza ega nawe ni mwiza ku kigero cye ntabwo mvuze ngo si mwiza njyewe navuze ko ibyo nemera ni uko hari abantu beza cyane hari abantu beza bisanzwe hari n'abantu basanzwe bari aho ariko ntabwo mvuga ngo umuntu ni mubi kuko aruzuye kandi yaba atuzuye tuvuge afite n'ibice by'umubiri abura kubimubwira nta mpamvu icya kabiri kindi noneho urabimubwirira iki muri mu kazi ukeneye umukozi w'umwayiti umusore w'ibogari kugira ngo ukeneye ubumenyi kapasite z'umuntu ziri mu mutwe we zikaba mu bushobozi bwe ntabwo wabwira umuntu ngo ngo uri mubi ngo ntuzajye muri kamera ngo ntuzatwikire amafoto ntuzajye guta ibyo bintu nawe n'uwo ubivuga azi ko nawe bimubwira byamukomeretsa biriya emi yavuze ngewe nemeranye na emi kabisa
ni bibi umuntu wemubwiye kuri yarakosheje ni amakosa wemubwiye yarahimutse n'undi wabibwira undi muntu ko muri comments biragaragara ko abantu benshi bagiye babibwirwa ni amakosa kubwira umuntu ngo umva nguri kibi ngo ngiye rwose ngo ndakureba nkabona ngo oya ntabwo ari byo icyo navuze hangaha nshaka kubwira abantu bakumva neza nuko abantu benshi muri comments bagiye bagaragaza ngo ngo iyo umuntu nguri mubi cyangwa iyo abantu bagaragaje ko umuntu afite isura itari nziza ngo byanze bikunze ngo washaka kuvuga ko ari umuhutu hari n'abatutsi babibwiwe benshi cyane nkuko nanone of course imyacitse ku icumi rya jenoside yakorewe abatutsi which means umututsi ariko nawe yarabibwiwe hari n'abandi benshi bagiye babibwirwa kandi n'ababibabwira babizi babizi atari abahutu ari abatutsi ariko kamubwira turi mubi n'abahutu hagati yabo ushobora kubibwirana tuzabagabo batari babikoze abagore babo mugabo akavuga ati jyesi ntembera n'umugore wanjye ariko benshi baranahuje ibyo ngibyo hari abagore batari babikoze abagabo babo ibyo bintu ni bibi ni bibi ntabwo capacity y'umuntu abantu bave ku kintu cyo kureba isura ya muntu ahubwo bajye kureba ubushobozi bwa muntu umutima mwiza wa muntu imico ingeso ariyo abantu bareba kuko ari byo bigize umuntu ibyo bigize umuntu iyi pochette ntago igambana iyi pochette twambaye nta kintu nta kiza yakugirira nta n'icyo byagutwara ariko abantu mu buyobe bwa muntu kandi twe twemera ko muntu aremanye nyine umutima w'ubuyobe ubuyobe bwa muntu abantu baracyabihagararaho ariko babireke nta kintu bimaze barewe umuntu wo mu mutima imdani abantu beza babaho bakaba mu bihande byombi yaba ni mu gihande cy'abahutu n'abatutsi hose barahari abeza bariho n'ababi barimo mu gihande cyose umuntu wakugirira akamaro muri buri ruhande wamubona umuntu wakubera imbwa akakubera igipfayongo muri ruhande wamubona ikindi kintu nshaka kuvuga kuri icyo ni ukuvuga ngo leta irabishyigikiye Teo kino gihugu tukibamo ibyo bamenyera byo muri commentaire nabibonye muri commentaire abantu benshi baravuze muri commentaire ngo ngibi bintu ngo mu Rwanda bireze ngo kandi ngo ikibabaje ngo leta iba ibiri inyuma ibishyigikiye ntabwo ngiye kuvugira leta sindi umuvugizi wa leta abantu baranzi nta ariko nanone ngewe ibintu bivuga uko mbibona nkagira niyo freedom yo kuvuga ibintu uko mbibona iki gihugu tukibamo ntabwo ntekereza umuntu uvuga ngo leta ishyigikiye ibyo bintu ahashingira abakozi ba leta turabazi sinzi niba uyu munsi ari umuntu wahagarara ngo avuge ngo leta ifite abakozi b'ubwoko bumwe tuvuge wenda abakozi b'akarere runaka cyangwa abakozi ba minisiteri runaka uwo muntu ngewe rwose ndahari na nimero zanjye nazishyira kuri comment rwose umuntu akampamagara akabimbwira akamubwira ati uzareba abakozi ba minisiteri n'iyi n'ubwoko bumwe cyangwa abakozi b'ikigo iki n'iki ibyo ntabihari ikindi itegeko rihana amacakubiri mu Rwanda rihari kandi buriya leta tuyirebera kuri ibyo bintu tuyirebera ku mategeko tuyirebera ku mabwiriza tuyirebera ku byemezo by'ubuyobozi ntabwo leta tuyirebera mu kintu ngo nuko gusa umukozi Gaston bari umukozi wa leta ngo yavuze ikintu iki ngo buriya ngo ni leta kivuze muri rusange no umukozi wa leta we ku ruhande rwe ashobora kugira n'amacakubiri ashobora no kugira n'imyitwarire itari myiza kandi baranayigira wenda bamwe bakanayihanirwa ariko icyo mvuga iyo uvuze ngo leta ishyigikiye ibintu wagombye kureba se nta mategeko mu Rwanda ahana amacakubiri ayo mategeko se ahana amacakubiri nta n'ubwo ari amacakubiri y'amoko gusa y'abahutu n'abatutsi n'ayo madini leta irayahana n'amacakubiri y'akarere leta irayahana iyo rero abantu bavuze ngo amacakubiri nk'aya ngaya leta irayashyigikiye mba mbona hajemo gukabya kandi gukabya gushingiye kuri bwa buhezanguni nyine mba mvuga umuhezanguni tewe buriya abahezanguni uko ikibazo bagira umuhezanguni ni wa muntu aragenda agafunga uruhande atarimo akarubona mu mwijima rwose nta kintu ashobora kubona kizima ku buryo ubuheza ngo ni butuma umuntu ashobora kuvuga ibintu rimwe ukibaza se yabitekereje niko abibona koko abikuye he urugero nk'ubu hari ubutumwa bwa fast lady ngira ngo bwasirikiye ku mbuga nyinshi nk'umuyobozi wa unity club intwara rumuri ntabwo message yose nayifashe mu mutwe ariko arahavuga ati muri he twubake igihugu kizira amacakubiri ayo ari yo yose kizira ivangura akoresheje ijambo ivangura kizira ivangura iryo ari ryo ryose wowe ni umuyobozi mukuru w'igihugu rero iyo abayobozi bakuru babivuga tukabibona mu mategeko tukabyumva muri disikuru z'abayobozi ko amacakubiri ari ikintu kibano ngomba kubirwanya murakuvuga ngo leta irabishyigikiye ntabwo ngiye mba numva ahahera iyi leta mvuze ntanze nk'urugero rutoya nyuma ya jenoside iyi leta ibintu yagiye ikora bigaragaza ko nibura ifite ubushake bwo kurwanya ivangura icya mbere yakuye ubwoko abantu bavuga ngo yabukuye mu indangamuntu buriya ntabwo bivuga neza yabukuye muri identification y'umuntu ubundi kera umuntu ashobora kubaza ngo ibintu byose akayenda gukora atatu biki
utamubwira ko umuhutu cyangwa umututsi ubwo ati no ndashaka kubaza umuhutu cyangwa umututsi utabimubwira akensista kuko byari muri identification byari part of identification y'umunyarwanda uyu munsi ntabwo ari identification nuko ngo nkuko nubwega ubusinga ubushambo ntabwo ari identification uyu munsi identification ni izina ryawe ni ababyeyi bawe aho ukomoka utuye imyaka yawe ibyo ni identification ariko ntabwo ubutu n'umututsi ari identification n'umuntu abikoresha ushatse amubwira ati yewe ntabyo nzi cyangwa se nshaka kubikubwira n'uburenganzira ko ntabwo biri muri identification igihe cy'era byari muri identification kuri fiche signaletique abanyeshuri buzuzaga bagiye gukora ibizamini bya leta barishyiragaho ibyo rero leta kuba yabikuyeho nibura n'ubushake bugaragara kandi buri officiel buri wese yabona akavuga ati iyi leta ivangura ishaka kurigabanya kureba ukuntu abantu bajya mu mashuri ukuntu abantu bajya mu ngabo z'igihugu ukuntu abantu bajya muri polisi y'igihugu ntekereza ko nta kintu cy'ivangura kigaragara ku buryo umuntu yavuga ngo aba bantu iyi leta ishyikivangura kandi leta zashyikivangura zirahari reka tuve buriya kenshi umuntu avuga kuri context y'u Rwanda abantu baravuga ngo ashobora kugira guhengama reka tutange ingero z'ibindi bihugu reka tutange urugero rwa Afurika y'Epfo ku gihe cya apartheid apartheid ivangura ryari clear ku buryo hari n'imijyi nk'umujyi wa Cape Town nta mwirabura wemeye kukandagiramo bizwi hakaba ari ibyapa bivuga ngo hano birazira hano habaga ariho ijambo mu abakoreshaga igifaransa cyangwa icyongereza it's forbidden for black and dogs oshie comme noir so ibyo rero ni ibintu iyo leta ikiki ibintu ntabwo bigoye kubibona ubibona mu mategeko ubibona mu byemezo by'ubuyobozi ubibona mu mabwiriza ubibona ikindi tugarutse ku kiganiro yemi yakoze yemi ntabwo yavuze ati yewe rero boss yarabimbwiye wenda njya kuri ribu banga kunyakira emi yaravuze gusa ko ari igikomere yagize kandi ndabyemera ni igikomere yagize na boss we azamusaba imbabazi kubera ibintu birababaje niba boss yarabimubwiye koko kandi ntabwo yemi ntekereza ko yaje kubihimba mu itangazamakuru byarabaye rero ariko ntabwo leta kugira ngo bishyikire no kuvuga uti iyo umuntu akore ivangura runaka iyo agiye kurega ntibamwakira urugero tuzi n'ingero muri sosiyete y'u Rwanda z'abantu bashatse nko kubana umuhungu n'umukobwa bagakundana bakundana ababyeyi bakiyopoza kubera ubuhezanguni ntabwo dushingira bari abantu bari abantu baratwanga ntitubashyingira ugasanga buri ruhande ruriyopoza ariko umusore n'inkumi bati turakundana hari na komantere nayo nabonye nayo ibivugaho so bakavuga bati twe turabana abo imiryango yagiye kuba abana bakiyambaza ubuyobozi ubuyobozi bwarabahagarariye hari na YouTube hari ikiganiro kuri YouTube channel kuri YouTube ni abantu baba ADPR cyabayeho cyo kiri kuri YouTube abantu bazakirebe ukuntu leta yabafashije leta ikavuga ngo twebwe aba ni abanyarwanda kandi itegeko ry'u Rwanda rivuga ko umuntu abana n'undi ku bushake bwe buri zumva niyo dusezerana turatubaza ngo muje gusezerana ku bwanyu ari mu rusengero witubaza no ku murenge gitifu arakuza buriya gitifu umubwiye uti iti ngewe nje gusezerana kubera ko papa yabisabye ntabwo gitifu yagusezeranye yahita avuga ati musubire rero amategeko y'u Rwanda yemera ko abantu bashakana ku bwabo ab'imiryango yagiye kubasezerana kubera ibyo ntibyo heza ng'ubundi by'abahutu n'abatutsi leta yo yarabahagarariye barabana izo ngero turazizi ngewe nzi famiye zitari munsi y'eshanu z'abantu babana banabanye neza ariko bashaka kubana imiryango yabaga yabyanze ibyo rero nimba leta yaragiye ibigenza gutyo ntabwo mbona ishingiro ry'umuntu uvuga ngo leta ishyigikiye ko ivangura iryo ari ryo ryose mu gihugu cy'u Rwanda mbona ari ubuhezanguni bubitera kandi ubuhezanguni ni ikintu kibi ngira ngo rwose abantu tubinginge cyane cyane urubyiruko impamvu ibintu bintera impungenge kuri social media buriya ku mbuga nkoranyambaga abantu bakuru bariho ni bake yewe umuntu yiheraho nk'abantu dusangiye amasano sinzi nimba hari masenge cyangwa marume cyangwa data wacu uzi ikintu cyitwa YouTube cyangwa cyitwa Facebook sinzi nimba hari kabisa abenshi rero sosiyete y'u Rwanda turayizi ariko urebye imvugo zuzuyemo urwango n'ubuhezanguni ku mpande zombi bamwe abavugira abahutu abavugira abatutsi ukareba imvugo z'urwango n'ubuhezanguni ziri kuri izo mbuga umuntu ahita asesura umeza akibaza ngo ubu turerekeza hehe koko turerekeza hehe abantu rero babigabanye kubera ko ubuhezanguni ni uburwayi bubi cyane ku buryo iyo umaze kwemera ko ukaba umuhezanguni wa rwa ruhande rundi utarimo niyo bakubwira ngo baragukunda umva wo kwimbura kwanga nicyo n'inzu bayisiga irangi ry'umweru wowe ubona bayisiga irangi ry'umukara
uheza nguni buragenda umutwe wawe bukabana ariko uheza nguni bumbabaza ni buri category byiri najya mbuvugeho ubwo hari ibintu byinshi bimenyetso biranga uheza nguni ariko ibintu bibiri cyambere dahera ku babyeyi ababyeyi kubwira abana ngo mwabana mwe bari abantu baratwanga bari abantu baratwanga nuko agendana nawe abana uko akana ka baratwanga uwo mwana hari giye wibwira ko uwo mwana uri kumu kumuremamo nyine ubutwari ariko urimo yamuhemukira koko wa mwana azakurana na babantu wa mwana azigana na babantu umubwira ngo arabanga wa mwana azakorana mu biro na babantu wa mwana nta hantu uru Rwanda amateka arabitweretse uru Rwanda abantu bakwiye kwemera bakabana pe nta yindi shwa none uwo mwana wawe urumubyara umuremamo mu rwango azajya abaho afite urwikekwe mu byukuri uhemukira umwana wawe wabyaye ariki urwango ruri mu bana ruri mu rubyiruko ruturuka mu babyeyi umuntu ukare umwana wawe ukamuhamagara yavuye ku ishuri ngashaka usagirana bakanaka usagirana ibyana byo kwa kanaka ariko ngo bayitowe ibyo bintu ababyeyi barabikora ariko ababyeyi bamenye ngo arahemukira abana babo barahemukira abana babo urimo utoza umwana wawe urwango ni nko kumuhemukira mu bundi buryo ni nkuko ngende kankubwiza kuri senate yakuvuga ko ari nkuko wabona bamuviyora ugaceceka cyangwa nta uburi kumurema mu muntu umuntu w'inyamaswa nta kindi kandi nabo bizamugira hingaruka bizamugira yunga ko ikibazo y'umuntu afite urwango muri we ahora n'ugwikekwe nta muntu abone umukunda kuko iyo umuntu afite yifite mu rwango azagira mu biro aha urugero tari kuri azagira ikibazo na boss we abanza byatego boss n'ubwoko buhe kumbe boss niyo mpamva nyanga kandi wenda boss no kumubwira ukuri amubwira ati ngi gukora sibyo ikindi ntabwo kuba mu Rwanda harimo abahutu n'abatutsi harabayemo na jenoside ntibikwiye ko izindi nzangano za sosiyete zarangiye kandi nazo zirashoboka mushobora kukwanga ari no mu bundi bwoko ariko ataguhoye kuri umututsi ataguhoye kuri umuhutu aguhoye gusa mugiza ikindi kibazo kuko n'abatutsi hagati yabo bagirana amashyari n'abavukana mu nda bavukana kwa se na nyina bagirana amashyari mu nkiko baruziye ariko ikibazo wa muntu wakuranye urwango kuri bwa bwoko runaka we nagira ikibazo na wa muntu Gaston akagira ikibazo na Tewo we mbere yo kubona ko bafite ikibazo gisanzwe kiri muri sosiyete azabanza abasanga ariko Tewo n'ubuhe bwoko nagira umwaka reka nkwite umwaka akamenya ko Tewo atari mu bwoko bumwe azavanga ngo nta kindi amora iwacu se ntibabimbwiye ngo buriya arampora ko tudasangiye ubwoko nyamara n'abatutsi hagati yabo barashwana noneho rese n'abatutsi gusa n'abavukana kwa se na nyina bahuje bavuka ku mubyeyi umwe barashwana kugeza ubwo batanarebana mu maso kuki aba ibyo bintu banatabyemera ariko Tewo uzarebe muri sosiyete yacu umuhungu washatse umuhungu umuhutu washatse umukobwa w'umututsikazi cyangwa umuhungu w'umututsi washatse umukobwa w'umutukazi iyo bagiranye akabazo abantu batangira bashakanye tubabwira ubundi se yajyaga he no ubu se muri divorce zuzuye mu nkiko abanyarwanda mu by'ukuri hazagira umuntu ukora ubushakashatsi ambwire ko kwanza abo ngabo banatandukanye benshi banabanye neza abo bo baza wenda hazamo no kuvuga ati abantu batadoseka ariko ntekereza ko ikibazo gihari abantu bareke kubona ikibazo muri sosiyete cyose kibaye Tewo ngo bagitwerere ubwoko sosiyete ibibazo birimo tukiri kuri ibyo bijyanye n'ubwoko ni ibintu navuga ngo hari bisa n'ibiguturika abantu batari bazi ko biri mu bantu turi kuvugana ubu ngubu birakaze komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yagaragaje raporo igaragaza yuko ubumwe n'ubwiyunge cyangwa se ubwiyunge bw'abanyarwanda bugeze ku kigero cya 94 n'ibice 70% yego n'abanyakomansera aho nabonye izo nkuru mu banyamakuru bagenzi banjye n'abandi bavuga bati ibi bintu biravuguruzanya nibyo tubona no kuvuga ko hari ingengabitekerezo iri kuzamuka uwo bibona gute komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge iyo ireba ibigaragara n'abantu ireba kanakana k'abaturanye reba abantu barakorana mu kazi abantu barakorana muri business abantu bashobora kugendana ubundi byo urebye ibyo ngewe imibare ya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge ubwo nabona iri hasi 98% nagezaho ariko urebye imana yahishe umuntu hahandi imana yahishe umuntu urushinge rushobora kugera nko muri 60% rwose rugeze hafi kuko urebye nk'ibintu tubona kuri YouTube mu comment twareba ibyo tubona kuri za social media buriya abantu hari abantu bavugiraho ibyo batavugira ku mugaragaro ariko bariya ntabwo hanze tubona nk'abantu basanzwe so komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge rero tuyumve iyo nta kindi yenda gukora abanyarwanda uko ubabanye nta kibazo cohabitation pacifique abantu babanye mu mahoro
abantu bacitse kwicumu n'abataracitse cyitse kwicumu harabacitse kwicumu harabataracitse kwicumu barimo nababiciye baraturanye baramanye hari n'abashyingirana harimo n'abagiye batuzwa mu mazo nka 3 in 1 aha 3 in 1 bakayituramo wabonye rugero rumwe n'ubwo n'ubwiyunge so ntekereza ko ibyo komisiyo n'ubwiyunge ishingiraho bigaragara ariko noneho rero ndagira ngo mpamagare abantu bafite inshingano zo kwigisha imitima ikigisha imitima abo ndavuga aba abatwigisha mu madini twese twazusengeramo buriya abantu bagegeze bakore ku mutima n'ababyeyi mu burere bahabana babo kuko aho komisiyo n'ubwiyunge n'ubwiyunge kunyeza hagere bizayivuna nibyo nayo izakomeza gukora inshingano zayo ariko abantu bagerageze bareke kubwira abana babo ngo bari abantu baratwanga nta groupe mbi ibaho habaho umuntu mubi ku giti cye ariko nta groupe mbi ibaho nta rwo hagarariye groupe yabo umuntu kwanga nimba je utewanyanga nta hagarariye groupe abamo ngo vuge ngo tewavuka mu majyepfo ngo te ukonyanga ngo no mu majyepfo baranyanga oya nta gari byo komisiyo y'umwe n'ubwiyunge buri yayo ireba ibintu bigaragara ntabwo ibyireba ntabwo ibasha kureba imitima ntabwo ntekereza ko turabizi ubushobozi bwayo ntabwo ifite ubushobozi kandi Imana yadushije kure nyine iby'umutima utekereza ikibazo naho kikiri ikibazo cyacyari mu ngengabitekerezo donc aricyo cyitwa ideoloji n'ibitekerezo bya muntu n'umutima ibyo rero kenshi uretse kubona ibyo umuntu yakoze kandi umuntu afite capacite zo kubyibikamo igihe kinini atabigaragaza ntekereza ko ariho wenda tuvuga ngo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yigaragaza imibare ariko abantu bakavuga ati ko se ibintu tubona ko za social media byaba bikiriho igipimo kiri kuri 94% ntekereza ko ariho ikibazo kivukira nubwo komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge yireba uburyo muri rusange abantu babanye kandi byo ubireba pe uri bireba ubona ko biri amahoro ntekereza ko nta kindi kibazo yari gusa abantu bagerageze ndavuze ku abanyamadini bagerageze babwira abantu banenge imyitwarire ariko bahere ku burere kuko buri abantu benshi siyanse zitubwira yuko umuntu avuka ari mwiza buriya nabo bakoze jenoside bavutse ari bazima ntabwo bavutse ari abagome nta muntu naturellement méchant ntawubaho ibyo rero hari abantu benshi batabyemera bakavuga ngo hari ubwoko bw'abantu nuko nta bwoko bw'abantu beza ndavuga beza b'umutima mwiza babaho nabwo ntubaho ibintu byose umuntu arabyiga umutima mwiza umuntu arawiga n'ubugome umuntu arabwiga so rero abantu bamenye ko umwana uvutse umuntu ukuze mu muryango runaka abantu babatoze kuba abantu beza no gutekereza positively iyo uri kubwira umwana wawe ngo bari abantu niba biratwanga buriya bwoko nibo biratwanga bari abantu naba naba kandi abantu bameze gutya na gutya uzabirindiye cyose umwana uri kumuhemukira ikindi uri kumubwira ibintu bitandukanye na logique cyane nta bantu babi babaho bose nta n'abantu beza babaho bose umuntu aba mubi ku giti cye n'umuntu akaba mwiza ku giti cye umuntu aguhemukira uzabwira umwana wawe uti umwana wanjye yarampemukiye nako uzabwira umwana wawe uti umwana wanjye uriya muntu yarampemukiye ariko niwe wampemukiye ku giti cye uramusobanurira buriya hari n'ikindi kintu bajya bibaza atewe ariko se uyu munsi umwana akubaje ati muri jenoside abantu benshi bavuga ko ari ikibazo cyo gusobanura amateka ya jenoside ariko ngira ngo nta kibazo kirimo umwana akubajije ati muri jenoside papa kumbwira ko twacitse ku icumu ko mwacitse ku icumu ko we ntiyarahari uwo mwana abacitse ku icumu ni abari bahari jenoside iba ntabwo ari abana babyaye ntabwo bacitse ku icumu abacitse ku icumu ni abari bahari jenoside iba bahizwe bakarokoka nyine abo nibo bacitse ku icumu umwana rero ashobora kubaza ati ko muvuga ko mwacitse ku icumu abantu babagire nabi gutya abantu akubaza si ubwo nzamubwira ngo iki biroroshye kumubwira hariho abantu bameze gutya na gutya hariho politiki imeze gutya na gutya na gutya abantu baba mu rwango ukanamusobanura urwango ni rubi ibi bintu byakozwe n'urwango abantu babibwemo baraduhemukira baratwica batwica imiryango ariko mwana wanjye urwango ni rubi ntuzagire umuntu wangira ubusa ukajya wongera ikintu nk'icyo ntuzagire umuntu wangira ubusa abana barabana ati abana barabaho nta kibazo bibakize niko nabimubwira umwana wawe kumusobanura biroroshye uko mushobora ko ibintu byagenze utamuhisha kabisa byagenze gutya ariko tuzagira ikibazo n'abana babo tuzagira ikibazo n'imiryango yabo kuko nta abo babikoze ni ashobora kuba ati kujya numva ndetse wakana ko abikoze ukamubwira ati nibyo ni se wakana ko abikoze ariko kana uwo mwana wenda tuvuge ngiye gutanga urugero wa zari ni se wa yivi ati ko
papa bambwiye ko ari se wa Yves ubu kuko ngikomeza nyerere na Yves ngo ati Yves nta kibazo gihari Yves nta umuntu ni cyane gatozi nta rega genocide ntagari cyakinkomoko ugasobanura umwana ko cyo cyaha ntagari cyakinkomoko kubyo ise yakikoze n'umwana wakakivukana ngo mise nkomoza kuri cyacyo cyo muri bibiliya kitwa cyakinkomoko cy'Adamu na Eva bavuga ngo twese twarakivukanye kugeza uyu munsi genocide yo nimba umugabo yarakoze genocide abana be ntago yayikoze nanone ku rundi ruhande uje kuba atari ku mama ko papa funze iki akamusobanurira so yakoze amakosa yanaye naya ahemukira abana n'abana ariko byarabaye uzirinda urwango urwango ni rubi nirwo rwatumye ibi bibiba dore n'ingaruka nabyo byakugizeho buriya gusobanura umwana ibiruko byagenze ako warangizwa muremo mutima wa kimuntu birashoboka ikibazo rero abantu bagarukira gusobanura uko byagenze ahubwo konyera akantu kamwe kandi mwana wanjye bari abantu bari abantu ni babi dore so aheza muri gereza dore imiyango yacu yarashize nkabana mwana wanjye bari abantu ni babi ibyo bintu rero nibyo bitari byiza cyane kandi kenshi ubuheza nguni ntabwo nemera ko abantu bagomba kwemera ko ibikomere bagize amateka bibagira abaheza nguni ikindi hari n'ubuheza nguni budaterwa n'ibikomere abantu bishyizemo gusa aba ibintu by'ubuheza nguni abantu bireke bareke kuroga abana kuko bikomeje gutyo abantu bazagira abantu umuntu wese yifuza ko abamukomoko bazabaho mu isi nziza iyo cyose umwana wari kumushyiramo ibitekerezo by'ubuheza nguni n'ubugome n'urwango isi uzamusigaho izaba ari isi ya kaga nyine kuko kandi warabigize mu ruhare numva rero aricyo navuga imibare ya komisiyo y'ubumwe n'ubwiyunge iri kuri iteye ntabwo nyinenga kubera yuko ibyo bashingiraho bifatika natwe niko tubona ziteho hano mu mujyi abantu babona icyo zihari ubumwe n'ubwiyunge burahari ariko mu mitima y'abantu ho ubwo rero keretse ntihaboneka ikintu gipima imitima y'abantu kandi icyo gipimo ntekereza kuva isi yabaho kuzigeza uyu munsi ntabwo kiraboneka gipima imitima y'abantu ariko abantu bagerageze kandi njyewe nizera ko abaheza ngo ni batari benshi nanone turike kwiheba nta byacitse ari ngo tuvuge ngo abaheza ngo ni baganza batari abaheza ngo ni abantu beza barahari abahutu bemera ko abatutsi ari bagenzi babo kandi bagomba kubana mu Rwanda nibyo bintu by'ubutu n'ubututsi akaba ati ibintu ni fake tubireke twavanse twubaka igihugu barahari abatutsi nabo bemera ko abahutu ari bene wabo b'abanyarwanda bagomba kubana kandi akaba ati ibintu by'ubutu n'ubututsi kwanza ntacyo byatumariye tubisige inyuma twavanse twubaka igihugu barahari nge numva icyo nicyo ariyo tugomba kureba ubwo tukabongera gusa ikibazo ikintu kibi ni nk'amata amata aguye misazi yari amata ufite apeti yo kuyanywa urebure wari meza ariko agwa misazi ukikanga ukanahita unayamena hariya niyo kibazo cy'ikintu kibi abo baheza ngo ntabwo ari benshi uko ngiye sosiyete y'urwanda nyibona ku mpande zombi ko ngiye ibingibi mbyanariza mu buryo buri buri objective rwose ntabwo ngiye ari ibintu mvuga ngo simbibona ndabibona ubona sosiyete y'urwanda abantu batangiye kuvuga hano abantu ibi bintu bateka ibi bintu by'amanjwe mu kure nyuma ugasanga rero nizera ko yewe igihugu gishobora kuzagera kikavansa ariko abantu bashyiramo ingufu cyane cyane mu bana batoya umuntu uganiriza umwana mutoya ntamureme mu rwango kuko umwana muto w'ibyumubwiye bitwara uko kandi yabikuranye abifata nk'ivanjiri nyine ntabwo bipfa guhinduka Gaston reka ngushimire ku mwanya wafashe ndetse n'ibitekerezo bitandukanye badusangije kanshimire kandi buri muntu wese wafashe akanya gakurikira ikiganiro ku Kwezi TV n'usanzwe akurikira ibiganiro bitandukanye bya Kwezi TV nagira ngo mbabwire ngo ibiganiro byacu ni akagaruka kandi na Gaston nawe mu nyigo zitandukanye mu bihe bitandukanye niba ngombwa yuko tugutumira tugukenera ku ngingo runaka n'ubu ruzaduha akanya ibihe byiza yego murakoze